Na mukuru amaze gusohoka muri aka kanya avuga kuri Perezida Félix Antoine Tshisekedi wa Repubulika Demokarasi ya Kongo, ariko ntago ari amakuru meza mu byukuri. Arashize igihe abantu benshi bibaza aho Perezida Tshisekedi yaba aherereye, nyuma yuko bivuzwe yuko ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane yaje mu gihugu cy'u Rwanda kwifatanya n'amahanga ndetse n'isi yose mu kwibuka ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi yo mu mwaka wa 1994, ndetse byaje byatangajwe n'ikinyamakuru cyo mu Bubiligi RTBF, nyuma kiza kwivuruguruza kivuga yuko amakuru cyatangaje atarayikuri ko Perezida Tshisekedi yatageze agaragara mu gihugu cy'u Rwanda, kuko ni ibintu byavugishije abantu benshi babyibazaho, dore ko washize igihe igihugu cy'u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Kongo bitarebana neza, umubano wabyo utifashe neza, kuko binashingiye ku kuba Perezida Tshisekedi iminsi ishize yaratangaje yuko afite umugambi wo gutera igihugu cy'u Rwanda kuraho ubuyobozi buhari, kuko Repubulika Demokarasi ya Kongo imaze igihe ishinja u Rwanda gufasha umutwe w'Inventura umaze igihe hugarije igisirikare cya leta FARDC na bari kugifasha mu Rwanda amaze igihe bahanganiyemo muri Kivu y'Amajyaruguru, kuko amaze igihe bo kubita inshuro igisirikare cya leta. Kurya rero Perezida Tshisekedi nawe amaze igihe avuga yuko u Rwanda ari rwo ruri inyuma y'imbaraga za M23, kandi ko ngo ntahandi uyu mutwe kuri imbaraga atari mu gihugu cy'u Rwanda n'igisirikare cy'u Rwanda RDF, ko rero agomba gukora ubutegetsi bw'u Rwanda. Bikaba ari rero byatumye abantu benshi bibaza uburyo Perezida Tshisekedi yaba yaje mu gihugu cy'u Rwanda kwifatanya n'abandi bakuru b'ibihugu na za guverinoma mu muhango wo kwibuka ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi, umuhango watangiye ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane 2024. Kugeza rero u Rwanda rukaba ruri mu minsi 100 yo kwibuka Abatutsi bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Hanyuma rero byaje gutangazwa n'ikinyamakuru cyo mu Bubiligi RTBF kivuga yuko yaba yaje mu gihugu cy'u Rwanda gusa nyuma bitewe n'igitutu cy'abakoresha imbuga nkoranyambaga n'ibitangazamakuru bitandukanye. Iki kinyamakuru cyaje kwivuguruza kivuga yuko amakuru cyatangaje atarayukure ko Perezida Tshisekedi ataje mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko bari babitangaje, ndetse byaje no gutangazwa n'umuvugizi we Tina Salama uvuze ko Perezida Tshisekedi atigeze agaragara mu gihugu cy'u Rwanda. Yaje gutangaza yuko Perezida Tshisekedi ari mu bihugu by'amahanga mu rugendo rw'akazi rutunguranye, gusa muri aka kanya amaze kutugeraho inkuru itunguranye cyane, amakuru yumvikana ko atari amakuru meza kuri Perezida Tshisekedi. Murabizi ko iminsi ishize ariko twabwiraga yuko ari kuvugwa inkuru z'uko zari inkuru zicicikana zivuga yuko Perezida Tshisekedi ubuzima bwe butifashe neza habe na gato, kuko afite uburwayi bukomeye cyane buri no gutuma atitabira inama n'ibiganiro bitandukanye mu bihugu by'amahanga. Icyo gihe byari bikuriye ku rugendo rwagombaga kubera i Rwanda muri Angola, icyo gihe yoherezayo minisitiri w'ububanyi n'amahanga Christophe Rutundura kumuhagararira mu biganiro na Perezida João Lourenço, umuhuza washyizweho na AU umuryango Afurika y'inzu ubumwe mu bibazo bya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda, ndetse n'umutekano muke uri kugaragara mu burasirazuba bwa Kongo bigendanye n'imirwano ihanganishije igisirikare cya leta FARDC ndetse n'umutwe wa M23. Hanyuma rero byaje kuvugwa yuko Perezida Tshisekedi ubuzima bwe butifashe neza icyo gihe, kuko hari n'inama agombaga kubera i Kinshasa ariko ntiyaba. Nanone kandi bakabihuza no kuba ubwo yamamazaga mu mpera z'umwaka ushize nabwo yagaragaye inshuro nyinshi bigaragara yuko ari gususumira imbere y'abantu benshi, ndetse no mu irahira rye nabwo bikaba byarabaye ku buryo gusoza umuhango wo kurahira byamubanye ikibazo gikomeye cyane, ku buryo yaje no gufashwa n'abamurinda ndetse n'abandi bantu babanza kumwongerera umwuka kugira ngo abone gukomeza ijambo rye cyangwa se kurangiza umuhango wo kurahira nk'uko byari biteganyijwe. Aha rero abasesenguzi bakaba barabihuje byose bakavuga yuko ubuzima bwe butifashe neza muri iki gihe, gusa bikaba byaraje kuvugwaho cyane muri iyi minsi aho yakoraga ingendo za hato na hato mu gihugu cy'Ubiligi, aho bavuga yuko n'ubundi ariho yivuriza cyane cyane. Kuri ubu rero hongeye gusohoka amakuru agendanye n'ubundi n'inkuru y'ubu burwayi bwe, byumvikana ko noneho ibintu byakomeye cyane, birumvikana ko ibintu bitifashe neza ubu noneho amakuru agezweho mu gihe abantu bibazagaho Perezida Tshisekedi yaba aherereye. Biravuga yuko ubu ngubu ari mu gihugu cy'Ubiligi muri gahunda zo kwivuza, ngo akaba amaze iminsi rero atanga ibizamini bya muganga kugira ngo arebe ko yabasha kwitabwaho ahabwe ubuvuzi kuko ubuzima bwe bumeze nabi muri iyi minsi. Hashize igihe abantu bavuga yuko uburwayi bwe bundi bushingiye ku muvuduko ukabije w'amaraso ndetse no gutera cyane k'umutima, ku buryo rero ngo ubuzima bwe kuri ubu ngubu bisa naho bumugoye cyane cyangwa se bugeze ahakomeye. Aha rero ngo akaba ari mu gihugu cy'Ubiligi mu rwego rwo gutanga ibizamini by'ubuzima kugira ngo akomeze kwitabwaho, ku buryo rero ngo ubu hashize n'igihe atumvikana mu nshingano ze mu gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo kuva mu mezi abiri ashize, kuva ndetse n'imirwano ikomeye cyane yatangira igisirikare cye kiri gufashwa n'ihururo yasabye rya SADC kuza kumushyigikira mu rugamba ahanganyemo n'umutwe wa M23, nari nabwo hatangiye gucicikana amakuru avuga yuko Perezida Tshisekedi na ubuzima bwe butifashe neza, kuko nabwo yari afite inama yagombaga kubera i Goma ariko ntiyaza kuyitabira. Inama kandi yaje no gukorwa n'abagaba bakuru b'ingabo z'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC, inama hatigeze garagaramo. Nabwo haza kumvikana amakuru yuko hagombaga kubera indi nama i Kinshasa, nabwo ntiyayumvikanamo. Nyuma yaho haza kumvikana amakuru ko yagombaga kwitabira inama i Rwanda Murangura
ariko amakuru tugiraho nuko atigeze yitabira iyo nama ahubwo yayohereje umuministri w'ubanyi n'amahanga Christophe Rutundura kumuhagararira byumvikana ko rero ibyo byose abantu bikusanya bakavuga yuko byaba bifitanye isano no kuba hari amakuru avuga yuko ubuzima bwe ubu ngo butifashe neza benshi rero bakavuga yuko Tshisekedi atorehewe muri iki gihe ari mu bihe bibi bye kuko n'ubundi uburwayi buri kumufatanya no kuba mu gihugu cye hari umutekano muke mu burasazwa bw'iki gihugu bishingiye ku kuba hari imirwano imaze igihe yahanganishije igisirikare cye FARDC ndetse n'umutwa M23 unakomeje gukubita inshuro kino gisirikare ku buryo byarangiye unafashe ibice byinshi cyane muri cyitwari za Masisi Nyiragongo ndetse na Rushuru kuko ubu ngubu M23 imaze kwigarura uduce turenga 12 n'izi teritwari zose byumvikana ko umaze kugera kuri cyane ufata utuno duce kandi ko hamwe wamaze no kwakira ubugenzuzi no kuvuga ko wamaze gushyiraho abayobozi babo aba leta ya Kinshasa ukaba warabirukanye mu nshingano rero byumvikana ko umaze gufata ubuyobozi muri iki gice kinini cya Kivu y'Amajyaruguru ibinahangayikishije cyane leta ya Kongo iri gushakisha ingamba zose yakora kugira ngo ibe yakirukana uyu mutwe w'M23 ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo mu gihe kandi umutwe nawo wabaye ibambo uvuga yuko utazigera urambika intwaro hasi igihe cyose Perezida Tshisekedi n'ubutegetsi bwe bateremera inzira y'ibiganiro ndetse no gushyira mu bikorwa imyanzuro yifatirwa mu biganiro bitandukanye n'amasezerano bagiranye n'uyu mutwe ahangaha kandi bakaba baramaze amezi 18 i Kinshasa mu masezerano bagiranaga n'uyu mutwe kugira ngo azarangire habaho kuvanga ingabo habaho guburenganzira bavuga ikinyarwanda n'ubwo ubwoko bw'abatutsi n'abakomeza kwicirwa ku mugaragaro ariko byose ko bitigeze bishyirwa mu bikorwa ndetse ko Perezida Tshisekedi yakomeje kubyima amatwi avuga yuko atazi ibyigendanye n'aya amasezerano kandi katagane n'umutwe we yita uwiterabwoba hanyuma rero kugeza ubu ngubu nyine inkuru ihari nuko Perezida Tshisekedi hatameze neza ubuzima bwe butifashe neza n'amakuru atugiraho ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga ku rubuga rwa X yavuzweho cyane ndetse abantu batangiye gutangaho ibitekerezo bavuga yuko ibintu byaba bikomeye cyane kuri Perezida Tshisekedi gusa natwe twa dukomeje gukurikirana ngo tumenye ibi byiza inkuru koko kuko kugeza ubu ngubu ntacyo ubuvugizi bwa presidence ye buratangaza cyangwa se guverinoma ya Repubulika Demokarasi ya Kongo iravuga ku bigendanye n'uburwayi bwa Perezida Tshisekedi nk'uko biri gutangazwa gusa amakuru hari nuko bari kuvuga yuko ubuzima bwe butifashe neza kandi ko arwaye mu buryo bukomeye cyane kandi ko icyamujyanye mu Bubiligi i Bruxelles mu Bubiligi nta kindi usibye uburwayi bitandukanye n'amakuru y'amazi iminsi acicikana yuko bamwe bavuga yuko yabaraje mu gihugu cy'u Rwanda mu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 33 jenoside yakorewe abatutsi none kandi bamwe bavuga yuko yabaragiye mu gihugu cy'u Bufaransa aya makuru nayo yatanzwe n'abayobozi ba Repubulika Demokarasi ya Kongo iminsi ishize ariko nabyo byose bikaba byaje kuvuga yuko atari byo ahubwo yaba ari mu gihugu cy'u Bubiligi i Bruxelles mu rwego rwo kwivuza kugira ngo akomeze kwitabwaho mu burwayi bwe bumaze igihe buvugwa kandi makuru rero ari kuvugwa nuko ministre w'ingabo w'Ubiligi honorable Ludivine de Donde aherekejwe n'intumwa zirimo umuyobozi wungirije w'ingabo z'Ubiligi Lieutenant General Aviatel Frederic yasuye icyicaro gikuru cy'ingabo z'u Rwanda bakiriwe na ministre w'ingabo Juvenal Malizamunda n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda za RDF General Mubaraka Muganga mu biganiro byabo rero havuzwe ku ngingo zitandukanye cyane cyane zibanze ko kuzamura ubufatanye busanzwe hagati y'igisirikare cy'u Bubiligi ndetse n'igisirikare cy'u Rwanda mbere yo kubonana na ministre w'ingabo n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda RDF abashinzwe umutekano mu Bubiligi ministre y'ingabo y'u Rwanda n'abayobozi bakuru muri RDF bunamiye abasirikare 10 babirigi bishwe mu masaha ya mbere ya jenoside yakorewe abatutsi yo mu mwaka w'1994 ibi rero byabereye ku rwibutso rw'ingabo zo kubungabunga amahoro n'ababirigi ahahoze ari kan Kigali Alain Denstein wabaye umusenateri mu Bubiligi yatangaje ko bwicanyi n'imvugo z'urwango bigaragara mu burasazwa bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ari ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi yo mu Rwanda mu 1994 ati ibiri kuba uyu munsi mu burasazwa bwa Kongo ni ingaruka z'ibyabaye mu Rwanda mu myaka 30 ishize ubwo hakorwaga jenoside yakorewe abatutsi kubera ko mbere y'icyo gihe nta mvururu n'umutekano muke byahoraga mu burasirazuba bwa Kongo mu buryo budasanzwe nk'uko ngoko yagaragaje ko rero kuva impunzi za Exfal zajya muri Kongo imiryango mpuzamahanga ihakorera ndetse na guverinoma bagiye banga ko bataha kubera inyungu mu mafaranga zagenerwaga komeza dukurikire muri aya makuru ukora subscribe kuri wowe turabikora kugira ngo ujye ubona amakuru yacu mu buryo bukoroheye ikindi nuko wakanda share ugasangiza abandi ibiganiro n'amakuru tukugezaho ukanaduha comment cyangwa se igitekerezo reka rero mbahe ikaze ku kigeranyo gicumbi tubagezeho muri aya makuru mu gihe tuba tubategura n'andi makuru agezweho avugwa hirya no hino tariki ya mbere Nyakanga mu 1962 nibwo u Rwanda rwabonye ubwigenge rubuhawe n'abakoloni b'Ababiligi muri iki kiganiro tugiye kugaruka kuri ubu bwigenge u Rwanda rwabonye biturutse he turaza kuganira n'umwe mu baturage babaye muri iki gihe byagenze bite kugira ngo u Rwanda rubone ubwigenge abaturage bari babayeho bate ese ubutegetsi bwo bwayoboraga gute u Rwanda kimwe n'impuguke muri politiki bazobereye mu mateka n'imitegekere y'u Rwanda badusobanurire icyo ubu bwigenge bw'u Rwanda buvuze niba bwuzuye koko ubusanzwe amateka y'u Rwanda agaragaza ko rwatangiye gukoronizwa mu mwaka w'1884 nk'uko n'ibindi bihugu byakoronizwaga
rukoronizwa n'abadage iki gihugu cyakoronizaga ibindi bihugu byo mu burasirazuba bwa Afrika nk'uko umugabane w'Iburayi wari warigabanyije umugabane wa Afrika nyuma yaho ubudage butsinzwe mu ntambara ya mbere y'isi maze igice cyakoronizwaga n'abadage muri Afrika Iburasirazuba gifatwa n'Ububiligi ubwo busimbura ubudage gukoroniza u Rwanda nyuma yaho habayeho amasezerano y'i Versailles yabaye mu 1919 mu kwezi kwa 10 mu 1924 Ububiligi bwatangiye gukoroniza ikitwaga Rwanda Burundi ibi byahindutse ibihugu by'u Rwanda n'u Burundi byabarizwaga mu gice cyakoronizwaga n'Ububiligi kitwaga Belgium League of Nations muri ubu butegetsi bw'Ububiligi nibwo bwatangiye gucamo ibice abatuye mu Rwanda bushingiye ku moko maze bituma mu mwaka w'1959 habaho kumeneshwa kwa bamwe mu banyarwanda bahungira mu bihugu bituranye by'u Rwanda ari nako kandi abandi bashakaga kwigenga mu mwaka w'1961 mu Rwanda hakozwe kamarampaka abaturage kugira ngo batore niba hagumaho ubwami cyangwa se u Rwanda rukaba igihugu kigenga muri uyu mwaka w'1961 niho abanyarwanda batuye ko habaho repubulika maze bigenga mu mwaka w'1962 u Rwanda ruhabwa ubwigenge rutangira kuyoborwa nk'igihugu kigenga nk'uko byari bimeze mu bindi bihugu bya Afrika hari inkundura yo kubona ubwigenge mu myaka ya za 60 inkubiri y'ibihugu byabirimo guharanira ubwigenge ku bakoloni b'abanyaburayi ku itariki 25 Nzeri mu 1961 mu Rwanda habayeho kamarampaka kwatorwe niba u Rwanda rwaba repubulika cyangwa se rugakomeza kuba ubwami hatuwe ko habaho repubulika ku majwi 80% inteko ishinga amategeko yahise itora ko Kayibanda Gregoire aba minisitiri w'intebe naho Mbonyumutwa Dominique agirwa perezida w'iyo guverinoma y'inzibacyuho ababaye perezida wa mbere uyobora iki gihugu hagati y'umwaka w'1961 n'1962 impunzi z'abatutsi bari barahejwe mu gihugu zagabye ibitero bitandukanye babaga mu bihugu by'abaturanyi b'u Rwanda ingabo zari mu Rwanda zabasubizaga inyuma zinafashwa n'ubutegetsi nkoroni aba n'ababirigi ibi byatumye abantu 2,300 bahasiga ubuzima hari ku itariki ya mbere ukwezi kwa Nyakanga mu 1962 Ububiligi n'indorerezi z'umuryango w'abibumbye batanga ubwigenge bwuzuye ku Rwanda n'u Burundi Repubulika y'u Rwanda iyoborwa n'ishyaka MDR Parmi Hutu imyaka ibaye 60 u Rwanda rwigenga rugiye mu mubare w'ibihugu byigenga kwigenga ku Rwanda byari bivuze ko nta muntu ugomba kuruvogera yaba vimahanga cyangwa se umwenegihugu wakwibeshya ko yakwigarurira byose ngo rutegeke nkaho rutagira banyirarwo ubundi ubwigenge ni ukwibohora igihugu kikava ku ngoyi maze abenegihugu bakisanzura iwabo imyaka 60 ishize u Rwanda rubonye ubwigenge ariko mu bigaragara mu myaka 30 ya mbere rwabayeho rusa n'urukoronijwe atari ku bw'amahitamo y'abaturage barwo rwahawe ubwigenge tariki ya mbere Nyakanga mu 1962 rumaze indi myaka isaga 40 mu maboko y'Ububiligi umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yatanze mu 1959 yari yaratangiye kuvuganira u Rwanda hirya no hino ngo rubone ubwigenge ariko uburyo yashakagamo ubwigenge ntabwo bwashimishaga Ababiligi ari nabyo bikekwa ko byamuhitanye Rudahigwa yashakaga ubwigenge bwuzuye maze Ababiligi bagataha burundu ibintu byose bigashyirwa mu maboko y'Abanyarwanda bakikemurira ibibazo icyakora Ababiligi bakoroniza ku Rwanda bo siko babishakaga ari nayo mpamvu bashyize imbaraga mu gushyigikira amashyaka nka Parmi Hutu ya Gregoire Kayibanda na Prosoma bakabangisha abandi bari barahungiye hanze b'abatutsi abantu batangira gucikamo ibice Muzehe Kirenga Leonard kuri ubu utuye mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge ariko kuko byari bibeze mu gihe u Rwanda rwabonaga ubwigenge na mbere yaho nakuze ndi mu muryango nyarwanda mbana n'ababyeyi na basogokuru bariho twaraganiriye kandi nanjye hari byinshi nagiye mbona birebana n'ibisigisigi cyangwa se ingaruka zavuba nyuma yo kubona ubwigenge bw'igihugu cyacu no muri kano karere muri rusange impamvu muri kano karere muri rusange nuko ubwigenge bw'u Rwanda bwaje hari ibihugu nabyo byabonye ubwigenge muri kano karere mu gihe kimwe twavuga Tanzania twavuga muri Congo twavuga Burundi ni ibihugu byabonye ubwigenge mu bihe bimwe nta kinyuranyo cy'umwaka kirimo
nkuko abanyarwanda dusanzwe tubizi twari dufite uburyo busobanutse bw'imiyoborere bwarawushingiye ku bwami yego ariko bwari bwitaye ku baturage bwari bwitaye hari uburyo abaturage bari babayeho hari uburyo imikorere yari iteye inoze yagendaga ikosorwa hanyuma aho ubukoloni buziye biza kugaragara ko ubukoloni mu by'ukuri bwari bufite icyo bwashaka kugeraho cyabo nyuma umwami Rudahigwa ari wo ruriho icyo gihe mu gihe cya nyuma cy'ubwami cy'ubukoloni bw'ababirigi biza kugaragara ko ubukoloni butari bwiza umwami atangira kugenda akora impinduramatwara iganisha u Rwanda heza butari bwiza gute ni ukuvuga ngo ubukoloni ntabwo bwari bwiza kubera ko ubukoloni bwari bugamije inyungu z'ibihugu byabuzanye ni ukuvuga ngo abo baje bashaka kudutwara imitungo bashaka ko tuguma turabacakara bashaka ko tuguma inyuma mu mibereho ku buryo tuzahora turi munsi yabo ntago batubonaga nk'abantu batubonaga nk'ibikoresho badukoresha imirimo mibi ivunanye nta nyungu n'imwe yari iri mu mirimo twahabwaga bahaga umuntu umurimo bitewe n'icyo bamushakamo gusa ntabwo ari mu buryo bwo kumuteza imbere ni ukuvuga ngo rero umwami Rudahigwa amaze kubona ko ukorona atari bwiza nibwo yatangiye gukora impinduramatwara hari guca ubuhake hari benshi rero bifuza gukomeza guhakwa hari bifuzaga rero guhakirizwa hari bifuzaga gukomeza guhaka kuko ari umuco mubi yaramatwara mabi yashatse kugira ngo ibyo bintu bice ateze imbere abanyarwanda ababirigi babona ko mu by'ukuri iyo mpinduramatwara ishaka guhumura abanyarwanda nuko batangiye rero kwanga ubuyobozi batangiye kwanga ubwami nibwo atangiye kugenda baducamo ibice nubwo byari byanatangiye imbere baducamo amoko tutigeze tugira batangiye kudushyiramo ivangura tutigeze tugira ibyo rero umwami yarabirwanyije bituma rero hatangira kubaho urwango mu bantu ruturutse ababirigi ariho bagiye kuducamo batangiye kuducamo ibice binyuze mu kitwaga icyo gihe gufasha abantu gukora amashyaka muri za 58 60 61 62 kugeza igihe cy'ubwigenge hanyuma nibwo haje inkubiri rero y'amashyaka nk'andi hose hazamo amashyaka twaga prosoma hari inari hari na parimehutu nayo yavutse mu icyo gihe biturutse ku imyitwarire y'abazungu b'ababirigi bari bafatanyije no mu by'ukuri n'abapadiri batangira gushyigikira parimehutu yari irimwo abo bagennye ko baba ari abahutu hanyuma hakabona inari yari irimo abantu nabo bari bafite ibitekerezo binyuranye n'ibya parimehutu hanyuma hari na prosoma muti rero inkubiri y'ubwigenge yaje ite nyuma aho umwami Rudahigwa atangiye nibwo hatangiye gutekerezwa noneho uburyo ki habaho guharanira ubwigenge inari yari ku isonga yo guharanira ubwigenge nyuma
ababirigi batangiye kubona ko gutanga ubwigenge bidashoboka kuko murabyibuka neza ububirigi nibwo bwari bwaragijwe u Rwanda nyuma yo gutsindwa kw'Abadage. Ububirigi rero nibwo bwagombaga gufata icyemezo cyangwa se kugira uruhare mu gutanga ubwigenge ku Rwanda. Ntago bifuzaga rero ko ubwigenge buhabwa inari yabusabye yabuharaniye niyo yagiye ku niyo yabishyizemo imbaraga kuko ababirigi batifuzaga abatutsi bari icyo gihe ku buyobozi bari abatware benshi ndetse n'ubwami ntago babushakaga ntago bifuzaga ko ubwo bwigenge bwabahabwa. Nibwo hatangiye rero inkubiri yo kwica abatutsi ngira ngo abantu benshi barabyibuka mu bice by'iburengerazuba abantu batangiye guhigwa muri 59 60 61 yewe no mu bihe by'ubwigenge bwabaye hafi abatutsi bose babarwaga icyo gihe mu nzego zinyuranye barahunze. Muri 62 rero nibwo habayeho gutangaza ubwigenge buhabwa icyo gihe hariho ubuyobozi bwa Mbonyumutwa nyuma yaho haza Kayibanda bahabwa ubwigenge. Mu by'ukuri hari igice kinini cyahungiye mu bihugu duhana imbibi muri Congo, Burundi, muri Tanzania, Uganda. Ubwigenge rero bwahawe Abanyarwanda muri ubwo buryo twavuga ko bitari bikwiriye bwagomba guhabwa Abanyarwanda bose batekanye bahari bari bunze ubumwe. Ubwigenge bwahawe rero Abanyarwanda mu by'ukuri ntabwo twavuga ko bwari bwuzuye kubera ko bwatanzwe hatagendewe ku byari byashingirwagaho gusabwa kuko ababusabye ntabwo aribo bagize uruhare mu kubutanga cyangwa mu kubuhabwa. Ubwigenge bumaze gutangwa nta cyahindutse mu miyoborere kuko imiyoborere yamaganwaga mbere y'uko ubwigenge butangwa harimo igikorwa navuga cyo kuringaniza Abanyarwanda bose bakagira amahirwe angana kuko icyari gishingiweho cyane mu bukungu bw'icyo gihe kwari ukugira umutungo umuntu kugira uruhare ku gihugu cyawe mu iterambere habaho kuvuga ngo nta muntu ugomba guhakwa nta muntu ugomba guhakirizwa nta muntu ugomba kukura amahirwe ku mutungo w'igihugu. Icyo gihe rero nyuma ubwigenge bumaze gutangwa nta kintu cyahindutse kubera ko abatutsi bose bambuwe uburenganzira ku gihugu cyabo. Niba rero hari igikundi kimwe cyangwa se hari igice kimwe mbabare kuvuga niba hari igice kimwe gihawe ubwigenge ikindi gihunga kuba kimwe uburenganzira bwo kubaho ababirigi babigizemo uruhare wenda nibutseho gatoya ababirigi babigizemo uruhare bo batanze ubwigenge bagiye batanga intwaro zijya kwica abatutsi hose ku misozi banatangaga n'ibibiriti bijya gutwika amazu yabo. Niba batwitse inzu yawe ako gace ugomba kukimukamo ukagenda. Ni ukuvuga ngo ntabwo uba ugifite uburenganzira bwo gutura kuri uwo musozi w'iwanyu ubwo uri mu kugenda ujya hehe no guhunga igihugu kugira ngo uhungishe ubuzima bwawe. Ni ukuvuga ngo rero nta kintu cyahindutse nyuma y'ubwigenge abantu bakomeje gutwikirwa bakomeza baricwa kugeza muri za 73 kandi ubwigenge bwarabonetse.
abanyeshuri bigaga muri za kaminuza bigaga barangiye muri za secondaire bagiye bahigwa bafata inzira bahunga bose nkubwira ngo rero niba abantu barafashe inzira bagahunga bahungisha ubuzima bwabo nta buzima bafite bwo kubaho batabasha kujya gukora amafaranga ngo bone icyo kibatunga batabasha kujya ufite amatungo yo kujya kuyaragira kuko najya kuyaragira baramwicira yo ku musozi n'amatungo ye nayo bayarye umva yuko ubwigenge nyuma yaho ntacyo bwamariye abanyarwanda nyuma y'ubwigenge politike twavuga y'ababirigi ku Rwanda yakomeje kuba yayindi komeje yo gukomeza gushyigikira bamwe mu banyarwanda gushyigikira ibice bimwe by'abanyarwanda ibindi bice batabyitayeho ngo bavuge ngo byibura babandi bahunze igihugu cyabo bakwiriye kugira gute uruhare n'uruhe ruhare bagombye kugaruka ngo bagire ku gihugu cyabo ubwigenge rero bw'u Rwanda bwabonetse icyo gihe nubwo ngubwo nyine ntabwo twavuga ngo kuba tutarabubonye kuba twarabubonye ngo ni bibi navuga ko ari intambwe kuba abantu baragerageje kubuharanira nubwo bwatanzwe mu buryo butari bwiza hariho abahunze bateshejwe ibyabo ariko ntabwo twavuga ngo ubwigenge bwahawe u Rwanda byari bibi 100% kuko byibura n'ukwemera ko igihugu gihabwa ubwo bwigenge umuryango mpuzamahanga ukabitwemerera nabyo byari byiza ni gusa kubera ko hari bitarubahirijwe ubwigenge bumaze gutangwa ngo habeho kwegera ba bantu badafite uburenganzira ku gihugu cyabo badafite uburenganzira ku mutungo w'igihugu cyabo badafatwa kimwe hakomeje nanone ya macakubiri ya politike mbi ababirigi batubibyemo ariyo byatumye abana b'abanyarwanda bari hanze twese duhaguruka dutekereza ko bwa bwigenge twabonye butuzuye dukwiriye gushaka uburyo ki tubwuzuza kwigenga kw'ibihugu byaba bivuze ko abakoloni bagihaye uburenganzira bwose bwo kubaho kiri mu biganza by'abenegihugu ko nta muntu ugomba kukivogera yaba vimahanga cyangwa se umwenegihugu wakwibeshya ko yakwigarurira byose akakigarurira nk'ikitagira ba nyiracyo gusa Dr. Ismail Bukanani impuguke n'umusesenguzi mu bya politike mpuzamahanga ntahamya ko icyo u Rwanda rwabonye mu mwaka w'1962 ari ubwigenge bwuzuye kubera izi mpamvu uburyo independence tuvuga y'u Rwanda uburyo tuvuga ku Rwanda rwabonye independence reka twemere ku Rwanda rwabonye independence ruvuvanye mu babiri giye ku itariki ya mbere z'1962 ariko ikibazo aho kiri nuko usanga isa nkaho hari ubwigenge bwahawe bwaje buterekwa mu ntoki z'abanyarwanda kuko irebye neza ngo leta zari ziriho ni nkaho zashyiraga mu bikorwa ku nyungu z'abakoloni nyine kuko wareba nka leta ya Habyarimana wareba nka leta ya Kayibanda kuva zajyaho ubona ko ibikorwa byagiye bikorwa akenshi ufashe ngo umuntu arigenga nk'igihugu uhita wiyumvisha cyangwa ukanareba impamvu y'igenocide yakorewe abatutsi yabayeho kandi igihugu cyarabonye ubwo bwigenge bikwereka ko rero icyo umukoloni cyangwa agashaka buhake yashakaga nicyo bakomeje gushyira mu bikorwa cyane cyane ko tunabizi neza ko ibindi bihugu birebye intambara byarwanye mu kugira ngo bone independence uburyo bahanganye n'ibihugu byari byarabakolonije ibiganiro byagiye bihaba hagati y'abakoloni n'abenegihugu mu guhangana kugira ngo abone independence ubona ko ku Rwanda rwo ni ibintu byari bitandukanye cyane n'ibindi bihugu kuko niyo tuvuga umwami Rudahigwa bajya gushaka ubwo bwigenge mu bazungu nawe arangiza atanabubonyeho
ibyo byose birakwereka ko icyari kigambiriye uko cyari kimeze. Gusa njye wombajije navuga ngo nibyo u Rwanda rwabonye rwibohoje bavuye mu maboko yabo bazungu, bamwe baragenda, ariko bivuga ko no muri leta ririho yabakayibanda bari barimo muri guverinoma, bari barimo mu gisirikare, bari abazungu. So kandi iyo tuvuga kwigenga rero nuko ukuramo ibisa nibyo wawundi wakugengaga igihe cyose, ukabivana muri mu myemerere, ukabivana muri gahunda zawe, noneho ikaba kwigenga koko kw'igihugu muri rusange. Naho muri make yange navuga ngo n'ubwigenge nyine bucagase nkuko n'abandi mwagiye mubona babivuga, kuko nubwo no kugeza amagingwa ya nyine twavuga ko gashaka wacye atavuyemo Burundi, ariko mu by'ukuri ubona ko ibiri gukubera mu Rwanda, ibikorwa bishaka guha abanyarwanda ubwisanzure, bishaka guha abanyarwanda kubereka igihugu bafite uko kingana, kubereka igihugu agaciro kacyo n'abanyarwanda agaciro kabo, ubona ko hari itandukanirizo rihari n'imiyoborere yari ihari mbere ndavuga leta ya mbere n'iya kabiri. Ubona ko leta y'ubumwe ibyigerageza gushyira mu bikorwa ni kitwa umunyarwanda, umunyarwanda wagira ijambo muri ruhando rw'amahanga, umunyarwanda wagira agaciro hanyuze hose, aho wakunda kwibona ko leta za mbere zagiye zibanziriza iyi, zari zo gucamo abantu ibice, kumvisha abanyarwanda ko atari bamwe. Ubu rero ubona ko intambara irwanyo cyane niyo gushyira ndi umunyarwanda imbere, kumva ko byabaye bitagushobora kongera kuba mu gihugu, ndavuga imwe byo gucamo abantu bice, kwereka abantu ko batava hamwe. Urabona ko noneho mu by'ukuri abanyarwanda ireme baba bafite n'iryo kugira ngo babane. Nkumva rero nibwo twavuga ko mu by'ukuri intambara yo kwigenga, intambara yo gushyira hamwe irimo irarwanywa bikomeye, kugira irahanganwa kugira ngo abantu babone ko abanyarwanda baba bamwe koko. Nkumva rero ku kibazo warumbaje nagusubiza ngo yuvuze independence y'u Rwanda ko ari kimwe mu byaharaniwe, nakubwira ko harimo igice kimwe cyari cyarabuze uko kibaho, cyari cyarabuze uko kigira, kuko independence biba bivuga ngo tuhishyire hamwe tujye hamwe. Iyo rero utangiye gucamo abanyarwanda ibice, ubwo numva ko iyo independence yaba itariho koko. Kuba u Rwanda rwarahawe ubwigenge, nyamara ukuboko kw'abakoloni kukagumaho, byatumye abanyarwanda bakomeza kugaragaza ko batabonye ubwigenge bwuzuye. Byarugije ku macakubiri yagejeje igihugu kuri genocide yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Maze kuva mu kwezi kwa kane uwo mwaka, basaga miliyoni barishwe bazira ubwoko bwabo, nyamara ari abanyarwanda bishwe n'abandi banyarwanda. Ubu bwicanyi bwari bwaratangiye mu mwaka w'1959, bwatumye ingabo zari zarapiye inkotanyi z'abanyarwanda bahijijwe mu mahanga bahaguruka, maze tariki ya mbere Ukwakira mu 1990 batangira urugamba rwo kubohora igihugu. Tariki ya kane ukwezi kwa karindwi mu 1994 bahagarika jenoside, batabara bicwaga, ndetse hatangira urugamba rwo gusubiza ibintu ku murongo, ndetse igihugu gitangira gutekana. Mbashimiye ko mukurikira iki kiganiro.